makuru bite? Byiza makuru. Kagusuye. Karibu cyane. Harimo na Fanta. Eh nta cyahabura. Birahari byose. Abantu batazi Polo tubwira ubundi Polo ni. Amazina yanjye ubundi nitwa Prosperi Iraguha. Polo nyine ni izina ryaje nyuma bitewe ni nibikorwa ni n'inzira nagiye ncamo mu buzima ariko riza nyine rifite ikirerekeje mbo wenda kubatabizi nabanje gukora ibintu bijyanye na nyuma yo kurangiza amashuri yanjye nahise ninjira muri industry ya muzika nkoramo nk'imyaka igera muri ine nyuma yayo nibwo natangiye gukora iki gikorwa aha mu nsanze nyine Dusubira inyuma gatoya winjiye muri industry ya muzika ni nayo mpamvu inyarwanda iri hano iyo twirebera habaye umuziki icyo gihe winjiye muri ryari wahereye he ninjiye mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kabiri ujya kurangira ntangirana n'icyitwaga supareva cyahoze urakizi harimo abahanzi bagera muri bane ngira ngo harimo Urban Boys harimo Bruce Melody harimo Mico The Best haza kuzazamo ba Maji n'abandi n'aba Fireman icyo gihe wakoragamo iki nari mfitemo poste ya assistant manager wayo yego niwe abantu benshi bari bazi nka manager ahubwo wayo well ubaye muri super level uza kuva muri ryari ntabwo navuga ngo navuyemo kuko kuri endi yayo nanjye nari nkirimo kuri endi yayo nibwo juste natangiye iki gikorwa mubona ako wigeze no gukorana na New Level yes ibyo birangiye nyine icyo twita nka super level cyo nari mfitemo akazi gahoraho kirangiye ntago nahise mva mu muziki yaba New Level yaba uwitwa umuhanzi wese kuko wenda bazi potential yanjye muri industry nakomeje gukorana nabo bitewe n'icyo umuntu yakenera n'icyo ariko base yanjye n'ubundi cyane cyane ko iyo wise New Level bo byageze aho biba nk'abavandimwe kurusha uko byaba n'akazi bona n'ubu turacyari kumwe particularly hanyuma uhitanira mu bucuruzi bw'imyenda niki cyagukuruye guhitanira mu bucuruzi bw'imyenda kuki utashinze akabari cyangwa restaurant anyway personally ngiye nkunda kwambara nkunda kwambara kandi nkakunda n'umuntu wambaye neza ubwo rero naratekereje mbona icyo nkunze nakomeza guperformingamo no gucuruza imyenda ni nayo mpamvu aricyo nahise nkomerezamo cyangwa wabonaga abahanzi kwambara byarabihishe ahubwo tureka aho naringereje reka mbunganira ahangaha anyway ntago oya ntago byabihishe ko n'ubundi barambaraga gusa ibyabaye n'amahire kuko abenshi twari tuziranye abenshi twarakoranaga na n'ubu turacyakorana biranamfasha cyane kuko nibo bantu navuga ngo nibo bakiriya ngira kandi nabo icyiza cy'impana motivation ni uko baza bakambwira bati ngiki cyari cyarabuze tubonye ahantu nanjye bikaba ingufu nkagerageza gukomeza gukorana nabo nkora n'ibyanjye nibo bakiriya bawe nibo wambika kugeza uyu munsi hari amazina akomeye wambika barahari bacamo benshi cyangwa se niba ari urutonde ruhari wanaru barahari bo uhera ko twakoranye aba ni Mico hari ba Safi nyine Urban Boys muri rusange yari Urban Boys na ntikiriyo nabo bacamo gusa particularly nko kwabivuze itsinda rya New Level cyane cyane nibo nibo menya ngo bakeneye iki mu gihe runaka icyo akeneye nkagerageza kugishaka abo ngabo bo ndabambika by'umwihariko n'abandi bahanzi banyuranye n'abandi banyuranye na Riderman ry'umwami buri wese icyo akeneye cyane cyane ko ari ngewe tuba tuvugana bya hafi arambwira ati se ikigeri ko ukeneye ndakibona nkagerageza nkagishaka cyangwa se akagira n'amahirwe ugasanga kirimo nkahita nyimuhereza kwambika abahanzi ubona bari mu minsi ishize havuzwe ibintu abahanzi barakodesha abahanzi ntibagura ubona uwo muco wo gukodesha batagura warashize bo biterwa wenda n'uko abantu bafata ibintu gusa ngewe ikiri n'amahirwe nuko tuziranye nyine nk'uko nabikubwiye nicyo kintu cyoroha gukodesha umuhanzi araza akakubwira ati nkeneye iki
ese ugikeneye mu ruhe rwego iki kavuga ati yewe nge namahirwe ngira ntago ari abantu bansanga abenshi baza bagura gusa nti habura wenda uvuga uti sinkibona hano iki wawe genda ukinchakire hano ndagikodesha iki ni ndamudukodesha umuntu uyu n'uyu akimushakira tukakizana wenda giye muri video shoot akakizana tukakigarura tukagisubiza ha handi twagikuye cyangwa sinanje nkifite mukongera kuba nashaka kugitegurira undi mukiriya nkabanza nkagitunganya hari za dry cleaner hari iki komusa undi mukiriya nawe yaza akagishima akagitwara cyane cyane ko wenda yavuga ati nanakibonye kuri uyu nguyu iki ngomba kucyambara umuco wo kwambura mu bahanzi ntago kirimo mbere hajya gavuga ngo barambura ngo kanaka yambuye imyenda ngo kanaka ngo arima yangaya wewe experience ntago urimo urahura nayo eh oya ntago bo buriya nicyo nakubwiye nagize amahirwe yo kubanza kumenyana nabo kubana nabo abenshi nini inshuti zanjye muri mu buzima busanzwe nta numwe watinyuka kuvuga ngo arampemukira kuko nta wunziho ubuhemu ntago icyo ngicyo ngenda ahora nacyo nujije amaso mu myenda iri hano nabonye ari y'abagabo cyane cyane kubera iki abakobwa ntibibare anyway cyo ko ravuze ngo ni cyane cyane ni y'abagabo byo niyo nahereyeho kuko nta kintu ntago watangira ikintu ngo yituzana ibintu byose icyarimo ariko suko ariyo yonyine irimo niba warebye harimo na dukeya tw'abakobwa kandi burya hari n'imyenda sinzi niba ndi bavuga ngo hari imyenda itagira igitsina ni ukuvuga ngo hari imyenda umuhungu yambara n'umukobwa akaba yawambara ubu hari t-shirt umukobwa yaza agashima n'umuhungu aba yayambara kandi ukabona nta kibazo rero niyo abakobwa filame zire ko akazi gakora nayo finali bizarangira nayo igizemo well ni iduka ryatangiye ryane iduka rigiye kuzuza umwaka uyu munsi wambaye umupira w'ibisumizi nayo muzanga ni igisumizi inyuma yanjye ndimo ndayibona itandukanye ni imyenda wowe waranguye ugurisha niyo wakoresheje cyangwa niyo Riderman yakoresheje arazana ati ncururize imyenda rero ni business ubwiri hagari nk'uko nakubwiye ko nta limite ngiye mfite ku cyitwa umuhanzi cyangwa ku cyitwa undi mukiri wari we wese iyi brandi y'ibisumizi ni ukuvuga ngo iyi ni gahunda nafashe ndi kumwe na nyiri brandi ni Riderman twaricaye turaganira turavuga tuti why not tutakora ikintu nk'iki hari uburyo twabyumvikanye wenda ntago wenda twabijya muri detaye icyo mubona nuko twazanye ku isoko ikintu mukiriya yakenera cyane cyane wa mukunzi wa Riderman by'umwihariko uba waramukundiye icyo ari cyo na mbere yajyaga arabikora kandi iyi brand ye yarayikoraga umuntu akayikunda urabizi abakoraga amadarapo yayo abagiraga bate hari ababyikoreraga ariko we yaravuze utamenya ngo urayikurayo we yaravuze ati noneho narabibonye abantu barabikunze reka dukore iki kintu tugira hano uwagikunze yajya gisanga ni muri urwo rwego ubibona hano ni business ubona igenda biragenda kuko ni umuhanzi ufite abafana kandi bamukunda bamukunda nyine by'indani barayigura ni business itamenyerewe aho umuhanzi akoresha izina rye akagira ibicuruzwa cyangwa se uburyo acuruza izina rye binyuze muri business ni intambwe nshya mu bahanzi nyarwanda n'abandi bakopera ni ikintu cyiza kuko buriya iyo ugize amahirwe ukagira izina runaka ni ikindi kintu kiba kiyongeyeho kuri wowe kidafitwe na buri muntu wese rero iyo ubashije no kukibyaza umusaruro biba ari byiza kuri wowe kandi ubufashije na ba bakunzi bawe bakwiyumvishemo uko hari umuntu uba proud yuko yaza nko muri show yawe ndavuga ku bahanzi by'umwihariko yaza nko mu gitaramo wateguye afite uko akwereka amarangamutima ye hari igihe ukora igitaramo ugashimisha abafana ukagira uti ariko umufana we akumva ntari ntago yishimye ngo aheze atakweretse ko nibura agufana nyine niba adafite ako kantu ngo akwereke ko
ngo ubibone wowe ko yakwishimiye hari icyo ubumwimye ariko iyo bishoboye ukabimukorera akabaza nko kugitaramo cyawe yambaye nk'umwenda wawe afite idarapo ryawe aho ngaho nawe iyo uri imbere nawe ubona ko muri guhuza nyine ni nubundi buryo bwo kwinjiza amafaranga reka mbivuze mbivuge gutyo no buryo bwiza bwo gushyigikira umuhanzi ariko none ntago bihenze no tufatire ku rugero rw'uyu wambaye n'umupira uhagaze amafaranga bose ntago bavuga ngo ni ibihenze kuko wenda hari inzira nyinshi byaciyemo kugira ngo product isoke wenda umukiriye yageze kuri tere hari ukuntu yumvikana n'umugurisha gusa haba hari igiciro umukiriye azabazi ni imipira myiza ni imipira ibitandukanye material yayo itandukanye ni nyine irakomeye if I can say irakomeye ukuntu kandi na brand iriho ni iki nyine inzira biba byanyuzemo kugira ngo product isoke yuzuye gutya ni ibintu ntago ari ibintu bipfa kuba byo biba byoroshye wenda wambaje nk'igiciro tucira 35,000 ariko uyu mukiriye ageze nko kuri tere hari bi ukumvikana hari icyo byabyarakinze atarantu ya ucyura yese yabishobora ako nanugari na menshi by the way ko n'umuntu ugiye kugura umupira nk'uyu nguyu wambaye nekereza ko ataba ari kure cyane yayo ngayo noneho icyo gihe ubugizemo no gutera inkunga wa muhanzi no gutera inkunga wa muhanzi no kuvuga ngo wambaye brandi we yaremye ni ikintu aba yararemye ubwe ndatakwa ni ibintu nk'ibyo ubona noneho tudakeneye kwambara abahanzi bacu tukava kuri ba Tupac na ba Chameleone na ba Shakira ni igihe cyari kigeze gusa buriya abantu baba bafite nyine kuba umuntu yaza agafana nka Riderman agafana undi muhanzi runaka aba ari uburenganzira busesuye ariko nyine igihe tubonye umunyarwanda yageze kuri icyo kintu kiba ariyo bo ntago twabyita nk'itegeko ariko biba bikenewe kuko aba ari umunyarwanda aba ari umuntu wawe biba bikwiye yes imedi ni Rwanda hanyuma Paulo inspira urubyiruko njye nshobora kuba wenda ndakora nawe wakoze muri Super Level ntabwo nzi neza niba ariho wakuye igishoro kiri iduka ntabwo mbizi ariko nshobora gutekereza ka business ku ruhande nk'aka ngaka cyangwa se urundi mujene uri hirya ashobora gutekereza ka business nk'aka ngaka gahagaze angahe kugira ngo yumve ko yateramo imitari wenda business buriya ushobora no kuvuga uti ngiye gutangira ikintu runaka ariko biterwa n'icyo ari cyo ntago ari ngombwa ngo uzagira amamiliyari n'amamiliyari ngo uvuge ngo ngiye gushinga ikintu ushobora gutangiza amafaranga ashoboka makeya rwose makeya ukavuga uti ndanguye amashati atatu imipira ibiri inkweto eshanu mbifite mu gikapu cyanjye neretse abantu ko mfite ikintu cyiza buriya ikintu cya mbere ni ukuvuga ngo nshoboye icyo kintu kandi nzi guhitamo icyiza buri wese yazagana niyo ntego yawe ntago ndi wawundi wavuze ngo ngiye gufata ngo ntegereje izi miliyari n'izi ngo mbone nafungura uyu muryango oya reka turebe harimo hano watangije angahe buriya nabyibuka gusa si make kandi si na menshi ntacyo mbwira rero muwayene bashobora kuvuga menshi na make ugushemo hagati wowe watangiye umbwira ngo ninspire urubyiruko nshobora kuvuga amafaranga agahita avuga ati biriya sinabikora cyane avuga make akavuga ati karaciriritse cyangwa se reka mpite mbikora akabijyamo bikanga kikaba ikibazo ariko inspiration yanjye iyo warunsabye ku rubyiruko wowe menya niba iki kintu wagishobora uvuga uti ikindi ngiye gukora mbinyangamugayo muri cyo kandi ntange produit nziza izagarura wa muntu ni nacyo kigenda gikuza ibintu ushobora gutangiza ibyo 100,200 ariko ejo ukaba ubaye nk'uwongera gutangira bundi bushya kuri 2,500,000 kubera iki kubera ko watangiye ikintu ubaye inyangamugayo muri cyo uzanye ikintu cyiza nyine bihita bikura gukura ko birakura iyo utwo tuntu twose twujuje iyo uzanye ikintu abantu bashaka ejo ku buryo niba gitwayeho ejo azagaruka utangira mubwiye ko wize ufite diplome yawe ufata icyemezo cyo kwishora mu bucuruzi muri business ufite diplome washoboraga kujya kwaka akazi kubera icyo utagiye kwaka akazi ngo ushake akazi
kuruta uko ufatana duke warubonye ukadushora muri business. Eh ibyo ngibyo byo ni ibice by'ubuzima umuntu anyuramo. Kuko nyine nakubwiye na mbere harako nahereyemo kagenda kazamuka gatuma wenda nibi biza. Ariko ushobora no kubifite ntuhita uvuga ngo mbonye akazi kiyo diplome. Ariko iyo uyifite naka ngaka kari ku ruhande sete na tubyo ntago birafasha cyane, ntago ari ikibazo cyo kuvuga ngo wenda ntago nabona akazi iki, ariko buryo n'umutima wugira shuha. Well, wongo ni polo twaganiraga yatuganirizaga kuri business yiwe. Niba nawe ufite diplome aho kujya wicara utegereze ko ku murenge bazaguha akazi, aho kugira ngo wicare wumve yuko uzajya kudepoza muri ministeri runaka watangira business, ntago yavuze umubare w'amafaranga yatangije, gusa nanone ntago nzi neza niba ari menshi. Aka ni menshi cyane, nawe wayabona iri sufi yo gusaving polo wayakuye muri superevo. Aya mafaranga yo ava mu mpande zose, aho nabonaga dukeya naduteranyaga n'utundi, ariko mfite intego. So urakoze cyane. Urakoze nawe.